Ese wari uzi ko amasaka, uburo, inzuzi n'isogi bikoreshwa mu muganura nyarwanda bifitiye akamaro kihariye amenyo yawe? Kurikira iyi videwo. Amasaka, uburo, inzuzi n'isogi ni imbuto nkuru z'Abanyarwanda bo mu Rwanda rwo hambere ndetse kugeza n'uyu munsi. Izi mbuto zikoreshwa mu muganura nyarwanda nk'ikimenyetso cy'umugisha n'umusaruro Abanyarwanda bagize muri icyo gihembwe cy'ihinga gitambutse. Izi mbuto kandi ni ishingiro ry'ubuhinzi bw'abakurambere, zikaba inkingi yo kugaburira umuryango no kwiteza imbere. Niyo mpamvu bazikoresha cyane mu muganura. Umunsi mukuru w'umuganura wizihizwa ku wa gatanu wa mbere w'icyumweru kibanziriza ukwezi kwa munani. Niyo mpamvu uyu mwaka uzaba ku itariki 7 z'ukwezi kwa munani, azaba ari ku wa gatanu wa mbere w'icyumweru cya mbere cy'ukwezi kwa munani. Izi mbuto kandi zikungahaye ku ntungamubiri nyinshi zitandukanye zifitiye umubiri w'umuntu akamaro ndetse harimo n'amenyo yawe. Reka turebere hamwe intungamubiri ziri mu mbuto zavuzwe nk'amasaka, uburo, inzuzi ndetse n'isogi. Turebere hamwe akamaro kihariye ku menyo y'umuntu. Duhereye ku masaka, mu masaka habonekamo ibitera imbaraga, fibre, vitamine B, ubutare cyangwa iron, ibyo bituma amenyo y'umuntu akomera ndetse n'amagufwa y'urwasaya agakomera. Bishatse kuvuga ko umuntu wese wakoreshaga urya ibintu bikomoka ku masaka ntashobora guhura n'ibibazo byo kugira amagufwa yoroshye cyangwa amenyo yoroshye. Ibyo rero bigatuma Abanyarwanda bo hambere baragiraga amenyo akomeye kubera ko bakundaga gukoresha umutsima w'amasaka cyane cyane no mu gihe cy'umuganura. Imbuto ya kabiri bakoreshaga y'uburo, mu buro habamo calcium, hakabamo ubutare cyangwa iron, habamo kandi fibers, habamo amino acid ituma habaho ikorwa ry'amenyo ku bana bakiri mu nda ya nyina cyangwa se abagore batwite, cya gihe amenyo aba atangiye kwiforoma, insoro z'amenyo zitangiye kwirema, uburo bugira intungamubiri zituma amenyo yiforoma neza, akazaba umwana akazavuka afite amenyo yuzuye, akazavuka afite insoro zose z'amenyo yagenwe. Inzuzi, inzuzi zibamo vitamine A ndetse na C. Iyi vitamine C igira akamaro cyane mu kuzamura ubudahangarwa bw'umubiri, bikaba byatuma ishinya y'umuntu itava amaraso cyangwa ngo arware icyo twita ifumbi. Igiramo kandi potassium, fibers ndetse n'iyindi myunyungugu itandukanye bituma umutima w'umuntu ukora neza. Isogi, mu isogi ni imboga rwatsi. Izi mboga zikaba zihariye cyane cyane ku kugira vitamine B ndetse n'imyunyungugu itandukanye ituma igogora rigenda neza, bigatuma intungamubiri zo mu byo twariye byose zitembera neza mu mubiri hose. Byumvikana ko rero abantu bakoreshaga izi mboga byaragoranaga ko wamusanga hari ikibazo cy'imirire mibi afite, kubera ko igogora ryabaga ryagenze neza kandi yariye ibintu bikungahaye ku ntungamubiri zikenewe n'umubiri cyane, bigatuma abasha kuzibona zose kandi ku gihe. Mu muganura kandi bakunze gukoreshamo amata, amata nayo abamo vitamine D ikomeza igufwa ry'urwasaya ndetse n'amenyo muri rusange. ikanatuma imikaya ikora neza. Bakunze kandi gukoreshamo ubuki. Mu buki niho dusangamo isukari y'umwimerere itangiza amenyo, idatuma amenyo y'umuntu atoboka cyangwa ngo acukuke. Ubuki kandi bufasha umubiri w'umuntu gusohora imyanda mu mubiri cyangwa mu maraso, bikanarinda iyangirika ry'uturemangingo dutandukanye. Umuganura nyarwanda rero urumva ko ibiryo biribwa n'ibinyobwa byihariye bakundaga gukoreshamo, ndetse na n'uyu munsi bagikoresha. Ibi biribwa rero bikaba bifite intungamubiri zitandukanye ku mubiri w'umuntu, cyane cyane uyu munsi twibanze ku ntungamubiri zigirira amenyo yacu akamaro. Si ibyo gusa byonyine bakoreshagamo, hari n'ibindi biribwa byinshi bikoreshwa mu muganura bigiye bitandukanye kandi bibamo intungamubiri nyinshi zifitiye umubiri wacu akamaro, gusa izo ni zo zihariye zishobora kugira akamaro ku menyo y'umuntu ndetse n'ubuzima bwo mu kanwa muri rusange. Mwumvise ko inyinshi zituma amenyo y'umuntu akomera ndetse zikanamurinda, zikarinda ibice by'ishinya n'utundi duce dukikije amenyo. Reka dukomeze tubifurize rero kugira umuganura mwiza, ukomeze ubabere isoko y'ubumwe n'ishingiro ryo kwigira. Kora subscribe kugira ngo ujye ubona ibiganiro byacu ku gihe, maze ukomeze ugire ubuzima bwiza.